Ni wowe. Ubu se ndakuyobewe. Ahubwo so urira. Ubu ndakuyobewe njyane ubu ngubu Solange uranyibagiwe. Solange wahe? Solange wacu mu cyaro. Abantu bo mu cyaro baza bebera ku bantu aho Kigali uzi ko imaze gusaza abantu. Njyewe uranzi. Ndakuzi. Reka njyewe ntabwo nitwa Claudine. Claudine. Gusa wari ufite imisatsi miremire ukaba warayikuyeho. None se nyine ubwo urumva nitwa Claudine? Ni wowe ndakuzi. Sinakuyoberwa wese. Reka. Sha wanyibeshye reka ntabwo ari njyewe ahubwo reka nigendere. Yewe ukumbona ugayihamagara abantu bose ubonye ngo ni Claudine. Umuntu yambaye ibirenge muri uyu mujyi wa Kigali usengera nawe turaziranye. Ndakuzi wanzanye i Kigali ndakubura. Ndakuzanye i Kigali se ryari? Ejo bundi se wari uri mu cyaro. Mu cyaro cy'iwacu. Cyaro cy'iwanyu? Reka ntabwo ari njye. Wanyibeshyeho rwose. Ntabwo ari wowe ubwo se ko ntabwo ari njye abantu hino Kigali barasa sha. Mbona nawe utagisa kwa kundi waje. Sha ntabwo ari njye wanyibeshyeho. Ntabwo muyobewe di. Nari bi n'ubundi kuba mu muhanda. Mbese ahubwo amakuru yawe kuko nambaye ibirenge. Amakuru yanjye kandi utanzi. Nyine urabona amakuru yawe kuyakubaza mwese ni ubwa mbere umuntu yaba abonye umuntu akamubaza amakuru ye ndabona wambaye ibirenge usa nabi byagenze uko. Si wanzanye i Kigali se bakanyambura ubusimba mu muhanda. N'umuntu wari warancumbikiye nawe ngo yaraje i Kigali barakwambura yanakugurisha da. None se kuki wankoze ubugome ukanzana i Kigali ugakuraho telefone nkakubura none turahuye rero. Sha nawe ibyo byihorere. Ubundi se wowe narakubwiye ngo ugende ubanze ugurishe kariya kazu k'iwanyu uzi Kigali ufite amafaranga ntawe uzi Kigali urereye turahobagira nta n'ijana. I Kigali se bayibamo nta mafaranga. Wese kutagurishije inzu y'iwanyu kandi ukabuha. Mbese njyewe se ubu uri kubona mbayeho neza. Nakora da icyo cyuvuze ni ukuri ndabona warahindutse kuko uza mu cyaro wari watwitse. Sha umuntu aragenda imisatsi miremire. Umuntu aba yagiye agashaka ahantu akorera udufaranga mu kiyeda agashyiraho akamenshi yaza mu cyaro mwamubona natwe turajya i Kigali. No Kigali natwe byaraducanzwe aho ndaye none siho ndareje ubu nanjye nyine mba ngenda gutya si ubibona se. Nuko ubuzima bw'i Kigali buba bwaratugendekeye. Nese ahubwo uba uri kubahe? Njyewe nibera ubu ngubu ngiye kongera nibere mu muhanda nyine na mbere nabaga mu muhanda nahuye n'umugore ngo banjyana gusenga barambwira ngo Imana izagukiza izagutabara izakugirira neza. Zaciye iminsi ibiri ngo nabonye umuhungu ngiye kukurangira ngo mukajya gushakana ngo akankura mu buzima bubi. Yewe wigendera se sha? Biki? Kwigendera da. Ese wowe umugabo we na i Kigali umubonye mubana nyine ubwo buzima bukavamo se wagenda? Nese ubwo nabwirwa n'iki ko ari umugabo mwiza? Nanyumvira. Nese abagabo beza nawe basuka. Nyine wapfa kugenda ugahanyanyaza ukareba. Naramucitse rero nyine ubwo ayo mahirwe yarancitse. None se ubu kuba mu muhanda wambaye ibirenge gutya nibyo bikunejeje? Sinkubonye se ugiye kundangira akazi. Ahubwo wandangiye akazi ko mu rugo cyangwa n'akandi kazi nanjye nkajya kwishakira amafaranga. Sha akazi ko mu rugo muri ino Kigali rero biragoye. Nta nubwo bagipfa gukoresha abantu b'abakobwa usanga ababosi bakoresha abahungu kuko bafite imodoka bakazikuba gusa wowe nakakurangira nanjye narakabuze. Cyokoze kereka nuza nkakujyana Nyabugogo hari ahantu haba hari abagore b'abazunguzayi hajya ujyayo nyine nawe ukabazunguriza ibintu. Nawe nibyo ukora se? Ndashakisha ndayo mbonye ikiyede ndagikora ntabona ibyo kwikorera ibasi nkayikorera. Uba hehe se? Mbaho mbonye nanjye singira aho mba gusa twabanaye. N'ukuntu mama wawe yirirwa yiyemera umwana wanjye azanyiza none nawe uri umukene. Umukene si ibyo barabizi nyine ko ari njye ubizi hano i Kigali ahubwo utazanabaneza nusubirayo. Mbaguteza nsubirayo kugira ute ko nibuka n'inzira yankuye iwacu. Mura naho nzasubira kuko n'inzira yahankuye si. None se ubu ibi birenge urakomeza ukabigendana paka? Ndagenda nyine byarakomeye. Mbese iyo ushaka nawe utoragura ibinyurane ugapfa kwambara amavide kazagukata. Ibinyurane ni ibisanzwe inkweto zidasa. Ugapfa kwambara. Nzibona nyine ndazambara ahubwo we tukiri aho nyibwirira ko mbona wahindutse. Urabona rero kugira ngo umbonetse kuriya Umuntu aba yihirinze yashakishije udufaranga, ugashyiraho akamenshi ku mutwe nyine. Iyo ugarutse ino wese menshi wayijyana gukora ikiyede, ukayikorera na sima, uhita ubikuraho dawe, aba ari umurimbo wo mu cyaro. None se ko wabaga wisize ibintu, wisize ibintu byinshi? Sha, umuntu aba yasabye. None se ubu ngubu ko mba ndi mu nzira ngenda gutya, ubu naba nabikuye? Mba nasabye, nisize nyine kugira ngo nanjye nze mu cyaro ntwika nibambona. Nawe nyine ati ngiye i Kigali, arumve rero uko Kigali tugenze. Ubu ni uku nyine bimeze, nanjye ndi kwigendera nishakishije. Ushaka ubu ngubu nawe uri gushaka akazi? Aha ubu ndi guhiga akazi kuva mu gitondo, nta n'ijana ndafata. Ubu no kurya ni hatari. Ahubwo si wowe urabahuta ahantu nakujyana rwose waguka. Nuko nyine komeza wigendere. Niba nawe uri bukomeze nyine, ariko nyine ujye ugenda uhagarika umunsi n'umugenzi, ushobora kuza guhura n'umuntu ukamubaza akazi akakukurangirana. Nyine ugenda umeze nk'aho byakuyobeye nuko nyine. None se ya mazu maremare wambwiraga ufite n'imodoka byarangiye? Amazu maremare shahu, wowe ibintu tuvuga tugeze mu cyaro urabizi nawe niko bizakugendekera shahu, uzabibona. Gusa usubiyeyo wababwira ko wagezeyo ukambara ibirenge? Nta bintu nanjye navugisha ukuri. Ngaho gahora uko kuri kwawe, reka nigendere, komeza aho urebe niba uri. None se ubaye ngo nzaze kugusura nimba? Nakubwiye ko ntaho ngira mba ashatse yaduhurira mu mihanda. Nanjye se ko mba ngenda nyine nk'uku kose, aho mbonye ndara. Komeza agenda. Sha, babivuze ukuri koko, isi nisakaye. Nisakaye nyine. Si ubu najyaga ajya kwirebera ibipangu by'abakire ko hari uwanyihera n'umucuruzi. Mwiriwe mabuja, wampaye akazi nkajya nko kugutekera cyangwa kugufurira cyangwa no kugukoropera? None se ubu wagiye kuma basi n'ibiryo, ushaka ibiryo? Ibyo ntiwabikora, ariko akazi None se mabuja, basi wagiye ukancumbikira tukaba turi babiri, basi mukazaza munyihera ibiryo byonyine? Cyane ibyo byo ntabwo wabibura, no kugucumbikira, ariko nta kibazo nagufasha rwose. Mbese ko umeze gutya byagenze? Navuye mu cyaro nari mfite inkweto barazinyiba, nyine nabuze akazi. Mbese wavuye mu cyaro ari wowe wizanye cyangwa n'undi muntu wakuzanye? Ni umukobwa w'iwacu wabaga i Kigali witwa Claudine. None nawe mu kanya twahuye asa nabi, arambwira ngo nta kazi ngo afite mu Kigali, ngo ntabwo haba akazi. Ubwo urumva yarakubeshye? Yarambeshye nyine, yabaga ari kumbeshya. Cyangwa ni bya bindi by'abakobwa b'iki gihe baza bakakuvana iwanyu wimereye neza, akakugeza i Kigali agira ngo ujye mu buzima bubi, unicuruze, uhure n'abagabo kandi uba utabishaka, atari gahunda zawe. Nyine wasanga ari byo yashakaga, kuko nabibwiye mu rugo nyine barabyanga, nabo ndabacika, kandi nta nubwo nzi n'inzira yanahana. Nta n'ubwo wasubirayo ngo uhamenye. Nta kibazo rwose, njyewe ubufasha naguha, nakugaburira, nakugurira n'udukweto, ubushobozi bwo ndabufite. Wenda ukaba ushaka nyine ahantu waba, ariko njyewe nzaba ngufite. Nimbona ahantu wajya njye nizeye njye ubwanjye nzagushyirayo, nta kibazo. Uzananshakira n'akazi, nzajya mba n'ahantu nkora akazi banampemba natanarara hanze. Nzabikora rwose. Ni ukuri Imana izajya iguha umugisha n'ibirenge byabyimbye. Tugende njye kugushakira inkweto. Ujya kungurira inkweto. N'ibiryo ndaguha rwose, mu rugo birahari. Twajya se kubanza ukambwira? Twagenda ariko nta kibazo. Ntabwo tugende, ibyo byaba ari byiza. Si kuki abantu b'iyi si dukora? Claudine se nawe ko yambwiye ngo menshi yari yambaye, ngo yari yakoze ngo ikiyede ngo agura menshi, ngo none nawe ngo ntabwo agira ahantu aba, kandi yarambwiraga ngo afite ngo etaje ndende, ngo inzu ndende ngo abamo, ngo azampa ngo inzu ngo mbemo. Rero reka mubwire, wowe mu bwenge bwawe, mu myaka ufite, ndabona utari n'umuntu mukuru nyine udakoze. Ujye ureba umuntu uri kukuvugisha, urebe ko atari no kukubeshya. Igihe iyo umuntu ari kumbeshya ndabimenya. Kuri uyu mwanya duhagararanye uri kumbwira ngo ukeneye kurya, ukeneye iki, mpise mbibona ko ibyo bintu ukeneye koko atari ukuba kitari inaha i Kigali. Abana baho hari ukuntu muhura akeneye nko kukwiba cyangwa se ukundi kuntu akakwigiraho inshuti, akakwaka ubufasha nk'ubwo uvuze, agera mu rugo agahita akwiba. Ariko njye ndabona utari kumbeshya pe. None se Korodina ko yambwiye nyine mu kanya, yambwiye ngo yarambwiye ngo ngurishe inzu yo mu rugo ngo nzane amafaranga, ngo none ngo narabyanze. Urumva atari imitwe nyine kugira ngo ahubwo akwandarize ubusa kandi wandagaye n'akantu k'iwanyu waragatanze. Urumva nyine wahita uba marine. Inaha i Kigali bavuga ko ari marine nyine, wahita umera nka marine ukabaho nabi, bahura n'abagabo bakakwandarika, bakagutera inda, sida, ibiki. Kandi kurusha ntabwo ibyo bintu binatuma biba wahuye n'amaboko mazima rwose.